arambwira ngo nakubwiye ngo umunsi wawe wo gupfa wageze araza bari bansatuye hano gutya ahagarara hejuru yanjye ashaka kugishingamo ndangije ngifatira turarwana twamaze nk'isaha turimo turwana ndamubwira nti wayobye ntabwo ndi bupfe ntabwo ndi kandi ndaba muzima arambwira ngo urapfa ndabubwira ngo ni bupfe amen ntabwo bupfe pe turarwana yamanura nkazamura yamanura ashaka kugishinga muri hahandi bansatuye hazamura amen fayinari ndamuneje amen arangije n'umujinya mwinshi ahita aragifata gikubita hasi urancitse sha ni ndagucitse mu izina rya yesu amen ndagucitse mu izina rya yesu arangije agira umujinya mbona gikubita hasi agita gishinga hasi n'umujinya mwinshi hallehuya Nitwa yitwa desire mugihe imbere insengera ra kuri nazare ni hepfo mu giporoso niho insengera kuva kera kuva muri mirongo icyenda n'umunani n'insengera kugeza uyu munsi pasiteri wabo pasiteri jacques ni mukuru wanjye niba we mwacu ndashima imana rero ku byo yankoreye aribyo ngiye kubasangiza mu gihe nyine ndibuvunagure ariko mwumva icyo nshaka kuvuga mesaje nshaka kuvuga niyo kwizera imana amen kwizera imana ukayizera ahandi ubona bidashoboka ariko ukizera uko avangwa imana n'imana hareruye ubwo butumwa nshaka kubabwira cyangwa ubuhamya nshaka kubaha nubwo n'ubw'uburwayi nahuye na mu bwamfashe mu bihumbi bibiri na cumi n'icyenda ndihuta ariko muze kumva kontenti y'icyo nshaka kuvuga amen ariko aho ngaho mu bihumbi bibiri na cumi na gatatu nko mu kwezi kwa gatanu gutya nahuye n'umugabo nzi nagiye gusura ababyeyi bacu ahantu bari baba mu mutara safi twabanaga aho hantu mu mutara ntibitarya abegage agahaza nawe kenshi hari ababyeyi babahaga nawe duhura n'umugabo ntere yaho kugira ngo mwumve gusa mwumve impano ukuntu iteye igireba ikintu mwitangira ikakibona mu iherezo uwo mugabo uduhuye arambwira ngo nkwi ntudusenge niyo mugabo wavuye yuganda ntarizi n'ubwa mbere narimubonye tumwe ntudusenge turasenga arangije arambwira ngo mu myaka iri imbere mike uzakora ubukwe ubukorane na murumuna wawe mukorore umunsi umwe nimurangiza nyuma y'ubwo bukwe murumuna wawe azabona bishopu mu gihugu cy'amahanga kure nimurangiza yarabaye bishopu wowe uzarwara numara kurwara uzarwara indwara ikugezeyo uko yabyise niko ugezeyo nurangiza ariko iyo ndwara uzayibonamo uzayibonamo imana amen uzayibonamo imbaraga z'imana none ntibyaye indi nyina umuntu ajya guhanurira ugahita wumva si ibintu se icyo gihe nari ndangije kaminuza ntigaga muri kiriste nariyo muntu twari tugiye guha radiyatinga turangije ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu kuri se valenti uwo munsi dukora uko na muri umuntu wanjya duvera umunsi umwe tubukorera hamwe ntangira gukubita agatima kuri bya bintu mu bihumbi bibiri na cumi na karindwi ajya mu gihugu cya australia akigerayo aba aba bishopu ndavuga niye bya bintu wasanga birimo birimo bigana aho yabimbwiye bibiri na cumi n'icyenda nirwarira mfata ifata nari niyumvaga ko ndi muzima ko nayin niwe mukazi iyo uryamye nijoro ubwo nyine natangiye uwumva wumva umunyabwenge ajya yumvira muke umunyabwenge ajya yumvira mu bintu nk'ibyo nyine ubwo natangiye uwo munsi nayin mu kazi ntaje nimugoroba ndaryama nka saa munani nicuye numva akantu gato kandiye hano ha hantu wa muntu yambwiye kandiye ndagasuzugura cyane numva ari akantu k'agasonga gatoya nkuko namwe mugira udusonga mu nda ndaryama ndangije mu gitondo byubatse numva kakomeje gatoya ndakomeza ndagasuzugura nkwa amata ngura amata y'inyange ndanywa numva kari buceceke numva ntugare agasonga nyine ko hakuni inzoka ishobora kukurya mu nda nkwa amata cyangwa igicupa cy'inyange kinini nkigeze hagati ariko numva nta gihindutse hanyuma bigeze nka saa yine kakantu karakomeza ndikubabwira ido n'ido ariko nshaka hari point nshaka kumvikanisha muze kumva nyine hanyuma nka saa yine zigeze ndeka kujya mu kazi ndababwira niba ntameze neza ntabwo ndibuze nka saa tanu zigeze hari mugenzi wanjye twabanaga mu nzu abana nabwo yarabaye ugenda mu kazi ngewe ntakibazo ndaza kumera neza aragenda saa sita zageze ntabasha no guhindukira ku gitanda n'umuvu ibintu byakomeye ndangije ndakomeza ndaryama ndabareka n'ihangane benda bishobora gucogora nka saa saba sinari nkibasha no guhumeka mpamagara ndikura afata telefone ku gitanda amamagara umushoferi wo ku kazi n'abamuze mu ntware ku bitaro nuba ntameze neza yaje yiruka asanga no kwihinduza ku gitanda bidagishoboka Baranterura abanshi ba modoka ba nyirukankara ku bitaro ku bitaro bahageze barambwira ngo reka bampime barampima nyine byari ibitaro by'umuntu ntari ahantu nkorera bambwira ko nta kintu bari kubona Banera imiti yo kugabanya uburibwe bamaze kuyintera nka nimugoroba bucogoye barambwira ngo itahira ndataha ngeze mu rugo rero ni mugoroba kuruka saa moya ngeza saa moya za mugitondo kuruka mbuka ntarembye pe kukazi aho twanakoreraga baramfata abanza ni kigali litiro ya fayisari fayisari banyuze mu byuma bambwira ko nguko bari kubona ikibyimba kinini hano gutya ngo kingana n'umutwe w'umwana niko bambwiye iki kibyimba se cyaje ryari batiriwe nta kindi ni ukubaga byihutirwa isaha rwose ni mu mbagi kanya abaganga bakomeza bakora bya bindi byabo nyine haza umu sajoni arambwira ngo arambaga ariko ngo atageza ko mbagabunane ntibabikore nk'aho baze ko umutambaga kandi mwambwiye ko byihutirwa bageze aho ngaho batereka tuzarebe ejo ejo hageze wa muganga urabona ko ari umuganga usa nk'umuganda ukuntu yaturutse uganda arambwira ngo ntabwo twirirwa tukubaga ahubwo turabona ushobora kutamara amasaha mirongo ine n'umunani ukiri we ntabwo nanone biragenda bita dogiteri bitaragenda ndamubura nkomeza njyamye aho ngaho nari mfite uburibwe mubona umudamu ugeze kuri karindwi wenda kubyara kugise abasirivateli ntabwo babyumva umudamu ugeze kuri karindwi ibi isuku ntibiba bimeze niko byari bimeze ndangije nkomane ndahongaho nuhanda haza hose kumwana ndetse ngo ntabwo mu mbaga kandi mukambwe ntabwo nambara saa mirongo ine n'umunani nta n'ukuntu semw'amataransiferi ngire ahandi njya nkabona nyine baragendamo bigura intege kuko barirambye ko udashoboka ko ntabwo amasaha mirongo ine n'umunani n'ibyo ndabwira simu handi sezere base ngaya kugwa mu rugo ariko guhari uburyo kugira ngo ndebe njye ukuntu nahava nshakisha ubundi buryo kujya ahandi barangira tu ibisinyire ko ushobora kugwa kugwa utaragera n'iyo ugiye ndabisinyira rwose ntabwo nta kibazo n'umudamu araza turasinya barangije ndagenda ariko deje kuba twapanze kugira ngo turebe ukuntu twasimbukira inayirobi twashakisha uburyo bwihuse nyine kugira ngo tugende dusimbuka tugenda ibitaro bya gakani nayo lobi abantu bahazi ni ibitaro byiza bikomeye nayo lobi turagenda tugezeyo ndebye ndembye perezida na muri marinesi yabo bapima barangije gupima bambwira ko nabo bari kubona afite iki byuma ngo kingana n'umutwe w'umwanda kimwe n'uko fayisari bambwiye neza ibipimo byose byarahuraga barangije barambwira ati rero ni ukukubaga ariko muganga uri bukubage ntabwo ari hano ashobora kuzaza nk'ejo utegereze turebe nk'ejo haje umuganga w'umusaza w'umwarabu arambwira ati ufite indwara ikomeye cyane ariko ntabwo nakoreraga kuri ibi bitaro ariko ndahaguma kugira ngo ndebe ukuntu nagufasha arahaguma arangije ku munsi wakurikiyeho barambwira ngo reka abanze bagerageze barebe ukuntu bagikura mu nda batabazi bohereza nk'inshinge mu nda zikagenda ndi munsi zireba bari bashyize ekara nk'ahangaha nka zireba shushinge ruhireshe nka gutya kugira ngo bakivome kugira ngo bakuremo ibirimo bakabigerageza ububabare bw'inshinge nk'abwumva bari baneye ikinya ariko kiriho kari hano bakakigeraho bagakurura noneho batangiye kurura bari abaganga b'abahinde babiri umugabo n'umugore mbona barirutse mu cyumba twari turimo rero se muri rukwanswa n'igi batubayeho nta kibazo nta kibazo baragaruka ibintu bari kubona ni ibintu bidasanzwe ngo reka bareka bandika bahite bagiye ku mbaga bwarakeye bahita bajya kumbaga baragenda wa muganga aragenda bajya kumbaga bagezeyo barabikora nyine birarangira bigenda neza operation was successful ku mugoroba bantwara mu nzu y'indembe nyine ahantu n'arindi muri sezantansife aho ngaho rero n'imana yatangiye ku nyiyerekera amen amen niba usa nk'aho turi mu undi ndimo ndababwira gukomera ku imana sibyo mukiriya niho abantu bajya baceceka bamwe bakimyoza gusa ntabwo turi mukiriya turi mu buhamya kandi mwumve kontenti yabwo amen nagiye mwiyerekwa njyamyo ari nijoro mbona abantu baje bari ku mafarasi nari ndi mu mugwa munini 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 urambitse uri ahantu urimo amazu ageretse ayo mazu nayo abonye i burayi noneho nka mu kazu nari nari nihishemo kuba wayamafarasi yagendaga basenyegura uwo mugwa wose haraza asigara akazi unanihishemo konyine barabusenye bose urashire noneho umuntu aturuka mu bitugu hano arankomanga arambwira ngo ubonye ukuntu bigenze guhumure ngo ubunyobwami bwawe wari uba busenyutse ntacyo uri bube ndangije numva numva ngize agatima wa muntu ahita arigendera wa mugwa wasenyeguritse hasigayemo ka kazu konyine ananisha mukari gafite ni vimwe njye ufite ubwoba bwinshi n'ubwarangomangati uhumure ubu ni ubwami bwawe ruma busenyutse ngo ntacyo uri bube numva ngize ngize agatima ko kwizera kangarutsemo amen amen ku wundi munsi wakurikiyeho nijoro uryamye wa umuntu aragaruka noneho yaraje aza yambaye imyenda yera arangije kuzambaye imyenda yera araza arankomanga hari saa cyenda z'ijoro arambwira ngo byuka ngo tuvugane ntabyuka ariko akamisha amaso yamishaga amaso yonyine yazaga yambaye imyenda yera imyenda yera cyane ariko arangije agahabwira ngo byuka tuganire ndabyuka yari afite kayipadi araza agashyira hejuru yanjye gutya arambwira ngo soma iyi nkuru iyo nkuru yari yanditse titire iriya titire y'inkuru mu mujyi wa muntu na nyina ni ntiy'ibanze ni nayariya mbere muri icyo kinyamakuru arambwira ngo soma hano ndasoma hari handitseho ngo umunyarwanda witwa desire ngo yakiriye mu gihugu cya kenya ngo atabawe n'ingabo za israel ngo ni muzima ngo yakize amen wa muntu ahita arambwira ngo ngaho sigara amahoro ngo ndagiye sita ndakanguka ntabitekereza ndamushakisha mu cyumba narindimo ndareba ndamubura mu gitondo bwarakeye bemera pasitiri jacques ko ariko araryamye ku bitaro barambwira ngo naza ndebeho araza arandeba arangije mubwira aya makuru wa muntu yambwiye ndamubwira ashaka iyi nkuru usome mu kinyamakuru ndakimubwira ukuntu cyitwa ya nkuru n'imirire arayishakisha muri telefone arayibura ndavuga ubwo nyine ngende icyo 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 mpfa ntakiriye icyo yambwiraga ntibwo ntamubona ariko yabimbwiye kandi nabyakiriye amen mujye mwakira imbaraga z'imana gukomera ku imana hareruye imana igiza igiza mu mwuka mukaganira ikaza mu kwizera ukizera gusa ugakira ukaba muzima amen hashize iminsi nk'itatu babaganga bambaze hazamo abaganga batatu waho undi mukuru muri timu y'abaganga barimo umuganga mukuru nyine uyoboye timu haza batatu abagabo babiri n'umugore umwe barangije barasanga ahantu nari nzi nari indi mu cyumba baragenda bajya gushakisha pasitirole urwaje baragenda baramuzana bamugejeje aho ngaho barafunga baratubwira ngo bagiye kutubwira ngo amakuru ngo akomeye cyane hareruye ayo makuru akomeye barafunga barangije baraza baratubwira barangije baratubwira ngo tugiye kubabwira amakuru akomeye ariko muyihanganire ukomeza isahani yatubwira nta kibazo barangije baratubwira ngo babwira pasiteri ari ahongange n'indi yanyuye ku gitanda angana nguyu ngo murumuna wawe twasanze arwaye indwara ikomeye ngo arwaye kanseri ngo yamufashe ibice byose byo mu nda ubwo rero nta kindi tugiye kubakorera tugiye kumuvura ibisebe hanyuma mutahe iwanyu mu rwanda gifite imbaraga abashe kugerayo kugira ngo ajye kugwa iwanyu Aya makuru akomeye yaba abagabo bambwiye mita numva mu mutima wanjye ndaya rejegitinzi amen aleluya nahise nyarejegitinze nyagira zeru mu mutima wanjye none pasiteri mbonye ubwoba bari bwariyatubwiye amakuru aramushegesha pe ndangije ndikurura gahoro gahoro hano n'jyanye mufata ukuboko gutya bamwe bafata ku kuboko kwa inyuma ibyo bavuze ntubyemere si byo ameni mujye muhakanira satani aleluya mujye mumuhakanira mu ntibibaho kandi mu byakira bibabaho uko umutima wawe wakiriye niko niko bigenda amen rikurura gahoro gahoro n'akabaraga gake bisebe bari basatuye inda ndabwo ntibikomere ibyo batubwiye si byo ndangije abaganga ndabahindukirane ndababwira ngo ni muraba ibyo muvuze ntabwo ari byo twaganiraga mu cyongereza n'igiswahili barangije barunamarambwira ngo uvuze gute ndababwiye ngo ibyo muvuze muraba benshi ntabwo ari byo uwo nguwo si njyewe uwo wenda n'undi ntabwo ari njyewe barangije barunama ngo mp ntabwo ari wowe barangije barambwira ngo ni wowe ndababwira ngo si njyewe barambwira ngo ni wowe ndababwira ngo si njyewe duterana amagambo ndangira ndahabwira ni oke noneho reka twumvikane mwakoze kuri infomesheni yanyu mwari muzanye musubire we mugenda ariko si njyewe barasohoka mu cyumba baragenda ubonanya nde bafite afite nk'ikimwaro uzikuzanira umuntu ubundi kwa muganga iyo ikintu mu buzima busanzwe uhita ubyemera nyine amen ariko mu isi y'umwuka mujye mubyanga mujye mubyanga hareruye barangije barasohoka pasiteli bamusizeho umunota nk'umwe ndamubwira nti uwo bavuga agasinzire ntubyakire ntabwo ari nge n'umutima wawe na Satani ntakongere n'inota n'isegonda rimwe ngo uvuge ko ari ngewe sinzgewe bwarakeye ku munsi wakurikiyeho nka saa yine waba mu porofeseri araza wari wambaze araza arambwira ngo namenye ko ejo baje kukubwira amakuru ngo areke ngo ibyo yakubwiye ngo ntibinyoma amen ndarangije ndababwira ni nanjye sinzi ibya sinzi na bya ntabwo ari ibyanyi ngo ese ubundi bazaga kukubwira ko ari ngiye muganga mukuru wawe ko ari ngiye agomba gukubwira amakuru ari yose yari afite urupapuro azanye guha rezilita arangije arambwira ngo do twasanze nta kanseri ufite hareruye numva ashimye imana numva ndakomeye ndahita ndamwira pasi ugende ubeho mu buzima kwizera gusa ntukagire n'ubwo wanda bumwe hashizeze iminsi nk'itatu wa muganga araza arambwira ati ubu nkubu ntabwo dushobora guhita mu ukitahira iwanyu ukajya gukomeza ubuzima iwanyu uzakira umere neza amen ariko kiri aho ngaho ikindi kintu ushaka kubabwira imana igikora ibintu nababwiye ngo mwitangira iriya iba ifite icyo cyose iba ifite ukuntu yabiteguye n'ukuntu izagira gute izabigenza halleuye kuko ntigiburi ko igihe igenza ibintu uwo muganga arangije arambwira ngo icyo kibyimba nari mfite cyari cyafashe impyiko kirimo gifunga impyiko ahangaha ku mpyiko hari umutsi uzamuka ujyana amaraso mu mutima niwo umutsi utwara amaraso menshi mu mutima nawe kiragenda kirabufunga nimba gifunga impyiko gifunga n'uwo n’uwo mutsi barangije hano ku mpyiko bagikuramo hariya muri kenya hano kirabananira hani ku mutsi utwara amaraso mu mutima barambwira ngo ibi biraruta ubwo twabashe kugikura kumpfi twakigabanyije hari hasigaye ku munsi utwara amaraso mu mutima hari imiti ugomba kuzajya unywa ariko ikibazo dufite iyo miti irahenda cyane ntabwo wabasha kuyigura ndababaza si iyo miti igura ngari barangirira ngo igura ibihumbi cumi n'umunani by'amadorari kugira ngo bazajye bakabuza gukura bagatwike turarebana na pasiteri turabaye ayo mafaranga iwacu ntiturayatunge kwa muganga umuntu ariyumvira ariyumvira arangije mukanya umuntu aragarutse arambwira ngo ngiye kugukorera ikintu cyiza amen ngo nimuhe umunsi uyu munsi ngo nje azaza kumbwira ikintu cyiza aragenda arangije arambwira ngo nk'amazina yawe gusa umpe na email yawe ndabimuha ku munsi wakurikiyeho araza arambwira ngo nabonye abantu bakugurira ba muti amen yaragiye akora amakorospondensi ye yayakoranye yaje kwimbwira nyuma avugana n'abantu bari ngo ya asosiyasiyo yavuganye na yo mu busuwisi ya miti barayigura barayimpa y'amezi atatu amezi atatu ashize bongera bangurira iyindi ashize bangurira iyindi bangurira iyi miti ibihumbi mirongo itandatu n'umunani by'amadorari amen narayinyweye nyinywa hafi imyaka itatu yenda kugera kuva bibiri na cumi n'icyenda kugeza mu kwezi kwa kane gatatu kuri uyu mwaka twari turangije ndi kunkwa iyo miti nka ibintu bitandatu mu ijoro buri joro ibinini bitandatu ntabinywaga gatukura gatukura nka inzobe itari inzobe hari abantu twagiye duhura n'arahindutse isura ukuntu niho nababwira ngo banjye bavanga ngo nitukuza nitukuza se nshake iki abantu bagira amagambo akomeretsa amabi abakozi ba satani mabi ariko bene aya magambo ntimukajya muyitaho ntimukajya muyitaho ni intumwa za satani nitukuze ngewe nitukuze nshake igihe ndabyihora nyine nkabyumva nka bavuga uyu munsi ni ngewe nyine bimbayeho buri umwe agira urugendo rwe agomba gucamo ariko si ngewe nitukuze yabaga ari ya miti ndahangije mu kwezi kwa kane hageze ku mwaka ushize mu kwa gatatu gutya numva ka kantu basize karandembe si muri kenya nk'inshuro ebyiri baragenda barapima bambwira ko kiyongereye cyane kandi barambwira ntabwo babasha kugira gute kukabaga abahanga ngo bagakure ahandi baza abaganga bagenda baguhe ndetse none bizagenda gute dogita ntabwo ati ni ukuri tukubwije ukuri ibi bitaro bya gakani nta bushobozi dufite wo kugerage gute wo kukabaga kuri uwo mutsi none nta kindi bati rero icyashoboka ni uko twajya gushakira ubuvuzi mu kindi mu bindi bihugu byo hanze bikomeye baranambwe ati ahantu tubona babishobora ni muri amerika no mu bubiri bwe ndangije numva nyine ni ibintu birenze ibibazo bya bibumbi cumi n'umunani byari birenze ndarangije mbibwira ku kazi ku kazi barangije barambwira ati duka dushakisha ukuntu tujya kuvuza muri kimwe muri ibyo bihugu ati purefarense ya mbere ni mu mubiri nsa ndaza twiruka kuri viza shaka viza umunsi umwe twahuye na ben na shanse viza nagiye ku kuyisabaho kugira ngo ujye kwivuza barahinyima nabo bari aho ngaho nabo baje kwibima nyuma abazungu nk'abo nta nta bindi byabo murabizi barangije inyuma maze iminsi birinda barekansubireho njye kubaka indi viza ndagenda barayimuye na madamu ku kazi bari bishingiye kugira ngo bavuze amen amen turagenda tujya mu gihugu cy’ubiri igi tugezeyo imana ukuntu igikora inzira zayo ziragoye cyane ziragoye kugira ngo zumvikane mu matwi y’abana n'abantu ziragoye ariko nagiye mbibona hallehuye hallehuye Ari mbere yuko tugenda ndi muri agakani icyo nagiye nashatse kubabwira ni ukutajya mwakira amajwi ya satani ndi mukayakire ni ukuri pe ubu ndi kubabwira ubwumva bwumve utabwumva biramureba kuko hari uwo bishobora gukiza haje umugabo ndi mu bitaro baraye bambaze aransanga ahantu nari y'inyamye umugabo ndamuzi arangije arambwira ngo igihe cyawe cyo gupfa cyageze hari nijoro araza amagarara hejuru arambwira ngo igihe cyawe cyo gupfa ntabwo uri buharenga ndamuhindukira ndamubwira ngo ni wayobye nuko anamubwiye ngo nayobye nguvuze gutye ntiwayobye ntabwo ndibupfuye umunsi pe arangije yari afite icyuma icyuma kinini n'ubwo mbere nibo nyinshi cyuma ukuntu giteye cyari icyuma gisongoye hasi cya cyuma bagiye bazengurutsa mu mbaho kigafungura imbaho n'amazu gifite ikintu arangije arakizana arambwira ngo nakubwiye ngo umunsi waho gupfa wageze araza bari bansatuye hano gutya ahagarara hejuru yanjye ashaka kugishingamo ndangije ngifatiraho turarwana twamaze nk'isaha turimo turwana ndamubwira ngo ni wayobye ntabwo ndi bupfe ntabwo ndi bupfe ndiho kandi ndaba muzima arambwira ngo urapfa ndabona ni amen ameni ntabwo bupfe pe turarwana yamanura nkazamura yamanura ashaka kugishinga muri hahandi bansatuye nkazamura amen fayinari ndamuneje amen arangije n'umujinya mwinshi ahita aragifata gikubita hasi ngo urangishyize sh ni ndagucitse mu izina rya yesu amen ndagucitse mu izina rya yesu arangije agira umujinya mbona gikubita hasa bita hasi agita hasi n'umujinya mwinshi arandeba ngo urancitse shanide agucitse rwose hareruye bukeye hari umudamu wafashe nimero ahamagara madamu ntarebe iki kintu aramubwira ngo uwo mugabo ntabwo muzamugarura ahamagaza aka nimero ahita aragakupfa kuva uwo munsi kugeza isaha n'ikarasubira ku murongo aramubwira ngo umugabo mutwaye ngo ubwo murizere ngo umuntu ngo muzagarura umurambo ndangenda ndamubwira ngo ntibyo bintu ntubyakire nzagaruke andi muzima hareruye ntagarutse andi muzima ko ndi muzima amen turugenda mu gihugu cy’ubiri igi tugezeyo nagiye nta baganga mfite bo kunyakira ubundi iyo umuntu ajya kwivuza hanze porosidire zawo ujye uvugana n'ibitaro ibitaro bikakubwira ngo kesi y'indwara turabona tuzayivura izatwara amafaranga ya nayaya yishyure cyangwa wishyure igice tuguhe impapuro zitwara muri ambasade baguhereze viza ngewe nagiye nsabye viza yo kujya kwivuza ariko ndafite ibitaro ngiyeho amen turagenda tugezeyo sinamenye ukuntu imana yabigenzaga inzira z'imana iyo yemeye ikintu uko kibaho ndagenda njya ku bitaro mbwira umuganga waruhamaye akarande vuga ati ibitaro biciriritse arangije barambwira ati ndwara sinayishobora ariko mbere yuko tugenda fata dosi ngajya nyohereza mu bihugu nabihereje mu bihugu birenga icumi barambwira ngo iki kibazo ntabwo twagishobora bose bampakanira za australia za hehe barambwira ati ntabwo twabishobora rwose ubwongereza mu birigi ku bindi bitaro bitari byo nagiyeho mu buhorandi hehe hehe ndavuga se iyi ndwara iherezo ryayo rizabiye niba ibihugu bikomeye bavuga ngo ntabwo bayishoboye ndangirira imana niba imana ndabizi ko uyishoboye ufite uko uzabigenza amen ame ndagenda ngezeyo uwo muganga amaze ku nkonsiruta arambwira ngo ntabwo dushoboye indwara ariko nge kukohereza ku bindi bitaro aho ntekereza bagufasha ahita akora taransiferi ako kanya aragenda anyohereza ku bitaro byo mu mujyi twa anverese ni opitari univeresiteri niyo opitari nini muri anverse ndagenda njayo u udogiteri turabonana arangira arambwira ati biduhereze tujye kohereza ikesi mu nama y'abaganga timu y'abaganga iterana ntibabona bishoboye tuzaguha aho tukamunyuma baragenda baragenda barabyigana ntange nzigara nsenge n'umudamu wanjye twari twarajyanye uko babyigana twe tugasenga amen hashyi iminsi barambwira ngo nze kuza kubonana na dogiteri ngo bahaye kesi ngo tuza kubonana turagenda turabonana igisubizo ahise arambwira ngo tuzayivura amen arambwira ngo tuzayivura ntangira kubabaza ibintu byinshi muzabigenza gute aransubane ukuntu bazabigenza arabimbwira byose arambwira ngo nta handi yagufashe ku munsi tuzawukata tuzahagarika amaraso ajya mu mutima duhagarike n'ava hano dukuremo wa munsi cyafasheho niturangiza tujye kugira ngo tukigereho tugende ku gifu igifu tugikate tugikore ukundi kuntu amara tugende tuyakore ukundi kuntu nuko muzabigenza matela noneho tugira ubwoba na madamu kugira gusa ngo tukigereho tugikuremo kuko barambwira ngo cya cya nshya yari yateye mu cyico kabisa ikico cya kindi mu cyico murahumva niho ajya atera niho yari yanteye amene noneho nawe tubwigenda amene ukuntu uzabigenza ati nuko tuzabigenza kabisa iti fayine ako kanya ahita nka radimishoni yo kuza mu bitaro arangije arambwira ati wa muti baguhaga muri kenya tugiye gusa ubanza uhagarike ukwezi nyuma y'ukwezi uzaza hano mu bitaro winjire ibitaro niko nabigenje muri kwa kwezi ariko mpagaritse umuti twara amasengesho gusa turi gusenga iyo umuntu yageze mu bibazo ajya asenga abantu bajya basenga abamugeze mu bibazo tujye dusenga no mu gihe tutageze mu bibazo si byo ntitugasenge gusenga abageze mu bibazo ni amata kirangoye ahubwo ubuzima tujye tubugena irangi nabyigiyemo isomo rikomeye cyane ame imana iradutabara mu buryo ntababwira turagenda barambaga ariko noneho madamu arambwira ngo dusenge isengesho twari twabonye pasiteli n'inensi arimo aryigishaho ngo imana ngo yirwatirize kwirwatiriza niyo hari topiki wamugana n'abandi amayizi yirwatirize yirwatirize igere ahandi hantu yirwatirize baragenda barambaga barangije kumbaga hashize iminsi itanu dr zakunda yarambwira ngo amahirwe wagize turimo tukubaga twabonye ukuntu dukuraho cya kintu tudakase wamutse nubashimimana ati kandi rezi ritangiza izaje twasanga nta kanseri ufite nshimimana na banimana ushimwe kuri imana nziza hashyize iminsi icumi ngira umuriro utabaho kugira ngo umuriro nkagera muri mirongo ine mirongo ine na rimwe mukamara nk'iminsi ine ariko bimeze bidahenduka baragerageza bashakisha ikibazo cya kindi cyaba cyajemo barakibura arangije baraza baramukanya barambwira ngo twabonye akabazo kari gutera wa muriro ngo ariko kandi karasaba ko twongera kukubaga bwa kabiri twakwizerana n'imfiti noneho numva baragushegeje numva baragushegeshe mwongere mu mbage bwa kabiri bati kandi birihutirwa ati naka kanya nta ibintu byo gutinda ubwo hari nka saa kumi n'imwe ariko wa gatanu barangira turashaka kukubaga mbere yuko tujya muri wikendi tubanza kubyana n'umudamu tubanza kwihagararaho umudamu yarababwiye ati ntibishoboka ababwira mu kinyarwanda ntibishoboka ababwiraga abadogiteri babaza ubungu ntibishoboka mu kinyarwanda turareba nanone nse kuba ari kutubwira ngo n'intinda ndapfa ndani namwe reka ntibishoboka yacu reka twongere tuyigire birashoboka ndagiye ko uno n'imana yandinze izakomeza igere gute irandinda n'ubundi ndetse dogiteri murabigenza gute ati turasubira ahandi twa kubaze tudodore twongere tubagire ibintu bikarishe pe ndangije ndabemerera ako kanya bahita baranyirukankana ndamubwira ni bayi bayi madamu tuzabonana niba kinyi baranyirukankana bamukana mu misozi baragenda bajya ku mbaga bukeye yaje kundeba umwemerera kuza kundeba ahantu narindi wa muntu ansanga muri soze intansifani bari baranshyize hari cyari cyumba kiri pe hari ukuntu wabonaga n'ahantu uri kumva uciitse intege arangije araza asanga wa muntu arahavuye wa muntu tujye tuganira waba umara reka tujye tuganira yaraje arahansanga amen yaraje arahansanga noneho araza arambwira ngo ngo ntubona yaraje arankumanga hari nabwo saa cyenda z'ijoro ngo ntubone ubwoba ku bwa kabiri ngo ikibazo kirarangiye burundu arangije ambwira n'andi makuru menshi ayo ntabareba abareba n'arayababwiye ambwira amakuru menshi pe yambwiye amakuru kandi nyayo kandi abona yabwiye ba nyirayo baratubwira ati twari twarabuze inzira y'ibi bintu ndayibabwira akajyamo na puresiziyo kimenyetso mugende mubiri hariya na gutya ndabwira madamu ni fatali code ahantu ntarengaramye niba wa muntu avuye hano yambwiye ibi n’ibi afata code yose kugira ngo tutazagira gute tutazibagirwa ibintu arangije amuhereza insitiragishoni amaze kumpaha insitiragishoni arambwira ngo nimutaha numugere iwanyu mu rugo muzagene mutegura umunsi wo gushima imana hari umunsi twakoze wo gushima imana mu gihe cyashize hariya efupasi waba umunsi waruhari iriya yari insitiragishoni y'uwo muntu yaje kumbwira ambwira ukuntu tuzabikora arangije arambwira ngo remarike runaka mu mazina nimuzamutumire muri uwo munsi murabyumva mbibwira madamu byose arangije afata ari aranandika runaka se ntituzamutumire sawa ndabubwira instarction ndazumvishije icyatangaje wa muntu niwe wari wicaye imbere ku ntebe yari yitumiye wenyine nabugena natanga ku mvamye ndi kumureba imbere yanjye mubwire se ahaguruke mubwire ko atatumiwe ndabanje nabubwira n'iyicara ariko si imwitayeho yari yicaye ku ntebe y'imbere amen iyi mana yacu igivuga iyi mana yacu irakora hareruye nashatse kubabwira ngo uku tujya tuyirwa turirimba tuvuga imana tubikure tubigire ubuzima bwo kuyizera kuko irahari njyewe nabonanye nayo twajya tubonana muri okaziyo nyinshi pe izo zose nababwiye hariya tukicara tukaganira uvuye muri kenya mbere y'uko njyamubiri igi tugeze hano yaraje nsanga hano twageze mu rwanda wa muntu aragaruka buri gihe hazaga saa cyenda z'ijoro saa ya saa cyenda mujye muyitondera isaha ikomeye cyane araza saa cyenda arankumanga arangira arambwira ngo byuka tuganire. ndabyuka arangira afata ukuboko nkomwe natwereka hano tugenda turagenda aranshorera arantwara ancisha muri izi nzira zijya za rwamagana angeza ahantu bita igahengeri. gahengera abamotari bajya bahagarara ku musozi uri hakurya yaho. aragendanye nawe umusozi ashyiraho udutebe tubiri yicara ahangaha nanjye yicara ahangaha arangira arambwira ngo ihangane gatoya mbona arambwira ngo hari abantu ngiye gutumira ngo baze afata mbona afashe telefone ahamagara aba ambasaderi b'u rwanda bose bari mu bihugu byose byo ku isi arabazana araza bose abicaza aho ngaho abandi abicaza hanjye nawe ntitwe twari abashyitsi bakuru twari twicaye imbere arangije arababwira ngo ba ambasaderi bose namenyemo umujama icyo gihe ari ambasaderi mu burusiya wenyine niwe namenye arangije arababwira ngo mwamubonye dezire arangije ngo bese twamubonye ngo buri muntu asubire mu gihugu yavuyemo agende avuge ko yamubonye ari muzima ngo kandi azahora ari muzima iteka ryose arangije arababwira ngo aya makuru muzayatangaze ku isi yose baramureba niba arangije baramubwira ngo urakoze ngo tuzabikore uko ubivuza bose barahaguruka mubona baragiye basubiye mu bihugu byabo arangije arambwira ngo umwana wanjye ngo ugende uba amahoro ngo urakize amenyo icyo mbabwira iri ibingibi imana twizera imana tuvuga irahari kandi irakora Amen mu biryo aho ngaho nza kuba mu bitaro ubundi mu biryo ukuntu hateye muri biriya bihugu by'abazungu nta muntu ujya upfa kurenza iminsi icumi mu bitaro namaze nka makumyabiri n'umunani ndi njyanye mu bitaro ariko aho ngaho mu bitaro n'arindi icyumba cyanjye na nimo cyari icyumba kinini ukuntu bigera bikaba binini umwe ari hari undi ari hano bigasa nkaho hari ibyumba bibiri muri kimwe hariya hari umuzungu imana yari yampaye umurwaza w'umuzungu umusaza w'imyaka nka mirongo itanu n'icyenda aho ngaho niwo wandaga ko madamu ni twabanaga mu bitaro naruka nawe bari bamubaze akaza ari uza kumfasha imana yari yamuteguye ngewe n'indi hasi cyane iwe ubona afite akabaraga ariko nawe bamubaze akaza arangije mbere y'uko bigenda gutyo tukiri mu bitaro batarajya kutubaga arangije arambaza ngo ese ngukomoka ngo ngo mu nzu y'ubwami ndamubwira ntibajya ngo none se ngo woherejwe n'igihugu cyawe ntoya ngo none se ngo uzabigenza gute ngo uzakure amafaranga yo kwivuza he ndangenda mubwira ngo amafaranga azayabone abazungu se iyo babwiye gutyo nta bintu byinshi ndamwira ngo amafaranga azaboneka dore koke ingoke arangwaza ntaba ndutse akaza akirukanka ko ari umfata ku mutima tubana aho ngaho mbona uwo tujya tuganira tukajya tuganira ugaca tukaganira twembi mbi turi abarwayi ariko ubu naje kureba icyo yavugaga yarakize hareruye icyo nacyo ni igitangaza cy'imana tuvuye mu bitaro bajye kudusezerera mbona baduhe fagitire fagitire njyewe niba ifite utubaraga dukemura urabona n'ubu ngubu ko ari n'umugenda ninyubaka buhoro buhoro ndayireba nyirebye nkagira ngo wenda ni uko ufite intege nkeya imibare yari yancanze nkiha madamu nawe ngaho nawe ureba arareba iyo fagitire yari amayero ibihumbi magana inani na cumi n'umunani amayero ibihumbi magana inani na cumi n'umunani ni amadorari miliyoni imwe n'ibihumbi mirongo itandatu na bitatu miliyoni imwe n'ibihumbi mirongo itandatu na bitatu ibi bintu ni ibi ni miliyari y'amanyarwanda na miliyoni nka magana ane ndani n'abandi iyi mana iyi mana igira inzira ntasi ayo mafaranga navuye mu bitaro yishyuwe ni miliyari na miliyoni magana ane z'amanyarwanda ayo mafaranga nimba mbabwira ntabwo ari nkuru y'abantu ni ndikuyavugira hera fagitire nayo nayo yazanye iri mu modoka hagize ufite kuvuga ngo ibyo bintu ntibibaho bibaho ndayifite orijinari amen ayo mafaranga arishyurwa nongera noneho ntongere gutekereza imana yacu izi nzira zayo izi nzira zayo namwe abantu baca mu bintu bikomeye turi ku Mana imana mujye muyizera ibyo dushaka yabikora itabikora mujye muyizera amen kuko hari ibyo hari ibyo yemerera ko ducamo kubw'inyungu zayo hakaba n'ibyo yemerera ko ducamo kubw'inyungu zacu amen amen natwaye umwanya munini ntabarambiye iyo umuntu yarambiye abantu arababona nshima imana hareruye nshima imana nageze ku zimu ndazuka hareruye kuko imana ari kibifite nyine mu mugambi wayo uyu munsi muri kumubona ko ndi muzima nyuma ya bya bihe byose intego y'ubuhamya mbahaye ni ukubakomeza no kubabwira ko imana yacu ari imana ikomeye irenze ira puraninga ibifite purani kuva wavuka kuzageza kwihereza purani igize ibyo ducamo twegwe rimwe na rimwe twicira inzira dushakisha ariko imana iba ifite purani shima imana urwo rugendo rwose naciyemo nabanye ane ngendanana ntara yibonye amen umuntu wese uca mu bikomeye ujye ubicamo nk'abiriya pasiteri suzu yavugaga uburyo ubicamo ariko ukomeze wizeremo imana waba urara haba bibi ujye wizere imana nta kiyinanira hareruye ni ibyo mbashayarinze amen ni ibyo yarinze ariko mesaje yanjye ni ukwizera imana ushobora kuba nayivuze mu buryo wenda bwa kubyumva ariko icyo nashaka kubivuga ucyumve ni icyo ngicyo mujye mwizere imana ubu narakize ndi muzima ayo majwi ya Satani yose yazaga avuga ngo “sinzabaho ndiho kandi ibyo byose nabibonyemo n'inyungu nyinshi zikomeye cyane hareruye rero uyu munsi ndashima imana ko ndi muzima imana yarengeye ubuzima bwanjye inyongeza iminsi yo kubaho gupfa twese tuzapfa turabizi ko tuzapfa kandi bizabaho ntabwo ari ibyo guca inyuma ariko imana iyo ikonjeje iminsi yo kubaho ntawe utabyishimira rero umuntu utabifite umutima mubi afasha dushima imana kubera icyo kintu shimye imana imana ishimwe kuri urwo rugendo rwose iyo myaka yose mu buzima bubi bukomeye icyo kibazo cyari kinteje cyari ikibazo kinkomereye amen ariko imana inzira zayo ibi ndi kuvuga hari n'abandi baciye mu bindi bikomeye kurusha n'ibyangiye imana ikabarengera nanjye mbaye umwe muri abo ngabo kandi icyo twese tuyabikoreye ni ukugira ngo tujye tuyihamya tujye tuvuga gukomera kwayo nta kindi nicyo yaturemeye nikiba yangaruriye nk'uko nguko iyo mirimo iba yankoreye ni imirimo ikomeye ku bwange sinari kuyishoborera sinari kuyishobora pe n'umuryango wacu n'imiryango yanyu ndabizi ko itabishobora ariko imana yonyine kuko ifite inzira zayo ifite no ku ifite inzira zayo icyo dusabwa ni ukuyizera tukayishima tukayikomeraho tukayinambaho n'imana iwawe mu murakoze Dayirango imiseri ya mbere. Ndezi. Harindi seri. Azu saitu gidi. Emele dukomera imana masha.